بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وسلم تسليما مزيدا اما بعد بفاندي من يا كوميجيني سومو ريachu اهو توري كويغا اكيتابو كييتوا عقيده التوحيد يميميري يا توحيد يا يميميري ايتاريمو

adokuturusa arihabine fawuzani ari fawuzani hafi gahunda tukaba tumaze kubonera hamwe ibice bigera kuri icyenda mu muryango wa kane uyu munsi ku bushobozi bwa Allah subhanahu wa ta tugaba turi bukomezanye n'igice cya cumi muri uyu muryango wa kane aho tugiye kurebera hamwe ibigendanye n'ubuvuzi bwa rukiriya ndetse n'ibigendanye no kwambara amahiriziy قال فضيلة شيخ الأعلام الدكتور صالح بن فوزان آل فوزان حفظه الله ومغاندسي الله أمرين ليتان ياجرتي الفصل العاشر إجي تشاتشومي تجي كي جميتي في الرقى تجي جمو إبي جندا نينو بفوز بغا رقية تريبي رقية زيميوي نديتي نرقية زيتيميوي نديتي تريبي نوبو جيو بكورا مرقية ndetse turebere hamwe n'itegeko rigendanyineamahirizi no kwambara amahirizi ndetse no kuyamanika mu modoka cyangwa se mu nzu arua reka duhere kubigendanyi na ruqiya ibo bavuze kuvuga iki aljamu ruqiya ni ubwinshi bwijambo ruqiya ruqiya byo bisobanura iki bisobanuro wa wahiya luzat ati yuruka bihaso hibura fati ni ubuvuzi bw'umutongero bukoreshwa cyangwa se bwifashishwa hari kuvura umuntu wagezweho n'ingorane wagezweho n'akaga ku burwayi nk'uburwayi buhe bwa ruhama nk'uburwayi bwakumutsi ku bumara urugero nko kuba umuntu inzoka yamuriye cyangwa se yariwe na sikoropiyo cyangwa se nk'uburwayi bwa malariya bukomoka ku bumara bw’umubu. rero buri burwayi bwose ruqya ni impamvu yo kubuvura nk'uko byaje muri haditi y'u mwari mwana muhammadisirawahwa n'umwari wa salama aho agira ati ra ruqya ta iraruhamama wa reyini dore na ra ku burwayi bwakomotse ku bumara ndetse n'uburwayi cyangwa se n'uburwayi bwatezwe n'ikijisho umuntu yatewe abamenyi bagasobanuye handitse bagira bati ntabwo bivuze ngo rukriya ikoreshwa kuri buri murwayi gusa ahubwo bivuze ngo rukriya ikora cyane ku burwayi bwaturutse ku bumara ndetse n'uburwayi bwatewe n'ikijisho rero uburwayi nkubu ngubu rukriya ikaba ibivura cyane wasarewe ndetse n'uburwayi bw'amajyine nko kuba umuntu arwara igicuri nko kuba umuntu afite uburwayi bw'amagiini butandukanye nko kuba yagize masi nko kuba amagiini yamwinjiye nko kuba bayamuterereje wahahirira hari kaminara ahafati ndetse n'ubundi burwayi butandukanye rukiriya ikaba ari impamvu yo kubuvura mu burwayi batewe n’ikijisho cyangwa se n'ingaruka z’ikijisho igihe umuntu bakimurebye rukiya ikaba ari imwe mu mpamvu zikomeye cyane zo kuba umuntu yakwivura buno burwayi ndetse n'izindi ndwara zose z'umubiri nk'uko tugiye kubireba hasi gatoya wayosamu na harinaza ima ndetse buno buvuzi bwa rukiya bukaba bwitwa na none ima umutongero ubuvuzi bw'umutongero uwahiya na wayini rero buno buvuzi bukaba buri mu buryo bubiri ubwo buryo n'ubuhe uburyo bwa mbere ni uburyo bwo kwivurisha cyangwa se bwo kwivurisha ukoresheje uburyo bw'umutongero ariko butarimo ibangikanyamana muri n'ivugo yoroshye ni ruqya itarimo kubangikanya allahu subhanahu wa taara bw'ubuvuzi n'ubumeze gute cyangwa se iyo ruqya niyo imeze gute an 'ala al lmarid niwo kuba omuntu yasomera omurwayi shaiun min qorani icyo e ari kyo cyose muri qur'ani e cyangwa se aya e yari yose muri qorani e nikuvuga ngu ruqiya yemewe sharia cyangwa se ruqiya itarimo ibangikanyaamana cyangwa se ruqya shariiya

kuba wasomera umurwayi amazina kuba wakwifashisha amazina ya allahu suhanu wa uri gusomera umurwayi ndetse n'ibisingizo bita bya allahu suhanu wa fahaza mu iyi rukiya ikaba yemewe ibi ngibi bikaba byemewe reka ngaruke mu gukoresha amazina ya Allah suhanu wa ndetse n'ibisingizo by'ibitagatifu kubera yuko abenshi bahita bumva yuko ari ukwiyasoma kuva ku izina rya mbere

ni ubusabe umugaragu abari gusaba Allah adahushu hanabatara kubw'aya mazina y'amatagatifu ni ukubw'amagambo ye matagatifu abe yamukiza uburwayi rero no mu kwivura indwara zakomotse ku bumara cyangwa se zatewe n'amabyini cyangwa se n'indwara z'umubiri zisanzwe zose nanone hashobora kwifashishwa aya mazina meza ya adahushu hanabatara yifashishwa te ni ugufata izina ry'imuwe izina ryerekana uburyo arawusobanuhatara ari umunyembabazi uhebuje ari umunyemuwe uhebuje hanyuma ukarishira ukayiherekeza n'andi magambo cyangwa se ukavuga amagambo hanyuma ugaherekeza n'iri zina reka ntangurugere kuva muri ku nabi ayubu ari eshorat'uwasaramu yararwaye bihebuje أما ذكرها لمهوك الله سبحانه وتعالى أي القرآن نبأ أيوب يسابه الله سبحانه وتعالى أجلتي وأيوب إذ نادى ربه الله سبحانه وتعالى من القرآن يفزتي وأيوب إذ نادى ربه أيوب ميوك إجه أيوب أيوب يا هم الزوي يا هم راجا الله سبحانه وتعالى جلتي اني مسني الضر أتيها الله مذكري ورقها جبلاندن بجي مزنا بي أورقها يمرينبي وأنت أرحم الراحمين كان النوي ومن هموي بوسي أهمغاها نبي أيوب muri iyi duwaye igizwe n'amagambo abiri cyangwa se igizwe n'amagambo make cyane iravuga ati ni masaniya dororo atimeze nabi uburwayi bunandambije uburwayi bumereye nabi ya Allah uri kumbona ko uburwayi bumereye nabi wa andi aruhamururahimina kandi nzi neza yuko ari wowe munyemuwe w'abanyemuwe bose حنا بي ايوب يا سابيشي امازين يا الله سبحانه وتعالى يا شبي يا سابيشي يا الله سبحانه وتعالى ده تنا سويفازين ايثينج ازوبيه ايبسينج زوبيه اريجو بيريمهاڠا سويفا يمووي السويفا يا الله سبحانه وتعالى سويفۃ العزلیه ني الله سبحانه وتعالى يهوراني na mbere yuko arema ibiremwa azagirira impuwe ndetse n'iswifu abariya ni swifu allahu subhanawata arazanahorana igihe cyose ndetse n'iswifu adatandukana nayo ni Allah igisigizo wa taala atajya atandukana nacyo kuba umunyemuwe rero nabi ayubuye akoresheje iyi swifu ya allah mu kumusaba aha ngaha turigamo hano nabwo nabi ayubu yabwiye aaanura ayiza burwayini sani wa anta arhamur rahimin kanzineza yuko ariw munyemwe wbayemweoararindie ebintu byose arabifashe abishize mubiganza bya allah wa wataala yiringiye impuhwe za arawuzi ubuhanga batara arindiriye umunyihemu w'abanyemwe we bose icyo ari buze kumugezaho icyo ari buze kumugezaho kiraza kuba ari impuhwe kuri we byagenze gute fasita jabunara hufakashafuna mabihe mindore فاستجبنا له الله سبحانه وتعالى مشو فكشفنا ما به من ذره أن يما الله سبحانه وتعالى أموفاني له وبرواي نما يكون مسامر وبريو الله سبحانه وتعالى ليس أموس بيزا نما يجو سبيش أي سفيفة يموه إذا الرحمن نيدم rero gutyo niko bakoresha amazina ya allahu subhanabuhatara wowe utegetswe kubanza kumenya ibisobanuro by'iryo zina hanyuma ukanamenya na ibada cyangwa se n'ibikorwa cyangwa se n'ukuntu iri zina riza kukwerekeza mu gusenga allahu subhanabuhatara no kumwiringira hanyuma bigutware kwirigira ze ntabwo bihagije gusa kumenya ikumenya ukuvuga ayo mazina gusa ugomba kumenya ibisobanuro by'iryo zina

kankangurugero mu izina rrhyyou kumenya ko abawusubhani wata arafite ubuzima ubuzima budafite intangirizo ndetse budafite n'iherezo ubuzima bwuzuye ubuzima budafite intenge ibyo ngibyo bigutwara mu kumwiringira kubera yuko uziko isaha n'isaha arahari isaha n'isaha uza kumuhamagara arahari nahangaha rero kumenya yuko awusubhani wata ari umunyemu we biragoye kumva yuko uburwayi allahu subhanabuhatara yakugejejeho cyangwa se yakugejejeho ari mpuwe kuri wowe kubera iki uzi neza yuko ari aruramani ari umugire mpuwe rero uyu mugire mpu w'abanyamuwe bose ntabwo ashobora kukugezaho ikibi ahubwo n'icyo kibi ubona n'ubwo burwayi ubona ni nkuwe kuri wowe rero aho ngaho ni ko kumenya amazina ya allahu subhanabuhatara no iyo ndetse no kumusenga muri ayo mazina ni umuntu y'uko ibyo akugezeho ari nk'uyu kuri wowe harakurikiraho ibara yo kwihangana ibada yihe yo kwihangana umutima wawe wihanganira uburwayi bwakugezeho kwihangana ni iki ni ugufata ururimi kugira ngo rutavuga amagambo y'amaganya ni ugufata umutima kugira ngo umutima udaheranwa n'agahinda ndetse no gufata ingingo kugira ngo ingingo zitikubita cyangwa se zikiraguraho imyenda mu rwego rwo kwirivuruta icyo Allah subhanahu wa tahera yakugejejeho rero ni umwaka w'ibimera uyu mfunyegi ni umwaka w'ibimenyero ngubu gusohokerwa izina nk'iringiriya allahu subhanahu wa tahera hanyuma urikoreshe n'umutima umwe uri gusaba Allah subhanahu wa tahera ibi ngibi byari gake cyane ku bigendanye no kwifashisha amazina ya allahu subhanahu wa taa uri kumusaba rero kongerezioniki ni uko ugusaba amazina ukifashisha amazina ya allahu subhanahu wa taa ushaka kwivura cyangwa se muri rukiya ntabwo ari ukuyasoma yose ndetse nk'uko byaje muri hadisi nyinshi imwe y'imana muhammare ishoro rw'abasore cyangwa se mu madugudu inwe y'imana yakoreshaga arimo aravura

الإيمان وامك جبريل عليه الصلاة والسلام الجنم إيمان ريا رزقه أبو كويرا فعن فعن عوفي ابن مالك رضي الله عنه قال ومسوح بويت وعوف ابن مالك رضي الله عنه قال رفضتي كنا نرقي في جاهليتي

Kaifa taraafi daaligga nigunti uubuu naawuni wabuunsii baa'achu wajjii kun ibuuragamu isii isheriya ibuufka hiicii Esebirimewee Jagannaha kubyemewee. Farqaale hanyuma inni uuma yimaana muhammadii soo asalaama ramadhiyaati. Anwarriidoo Alayyaa lukaakum ati njirika uburyo muyi buuraga uburyo maakoosheka muyi buura baamaze kumwerika inni uuma yimaana muhammadii soo asalaama ra banki safi ruruka ma ra mtakuntu shyerekani nta kibazo kuri ubwo buvuzi bwanyu nta kibazo ku buvuzi ubwo aribwo bwose ma ra mtakuntu shyerekani mu gihe ubwo buvuzi butarimo ibangikanyamana nta kibazo ku buvuzi bwa rukiriya igihe w'umutongero utarimo ibangikanyamana ibangikanyamana nk'irihe nko kuba muri uwo mutongero harimo gusingiza amagini kuvuga amazina y'amagini bayasingiza cyangwa se mu gihe uwo mutongero uri gukorwa n'umushirikina uri gukorwa n'umupfumu cyangwa se uri gukoga n'abandi batera ibipande cyangwa se uri gukoga n'uwo ari we wese wifashisha amagini mu kuvura kwe icyo gihe bihita byinjira mu ibangikanyamana

وقد أجمع العلماء على جواز الرقى عند اجتماع ثلاثة شروط أو من يبو سبك ورجزورون وبهوريه يوكو يوكو رقيا يميوي عند اجتماع ثلاثة شروط مجيه ومتونجير مجي رقيا يوجد من بتطبي سبقا أو من يبو سبك ورجزورون وبهوريه نفوغا مجيان ورقيا يميوي إلى السبب من

icya kabiri ni uko iyi rukiyata igomba kuba iri gusomwa mu rurimi rw'icyarabu wumayo uravoma anahu ndetse ibyo ibyo bintu umuntu ari kuvuga cyangwa se ayo magambo ari kuvuga ntabe y'amagambo y'atamutamu y'amagambo y'abapfumu atumvikana agomba kuba ari amagambo yumvikana wa ayiyu nta kada ana rukiyata

bisobanura yuko iyi rukwiyo ubwayo ariyo ikora ariyo ivura cyangwa se uri kuyisoma yuko ariwo uvura oya uyu murwayi cyangwa se n'uyu uri kumusomera bagomba kwemeza ko rukwiyo ubwayo idakora ahubwo ko ikora kuri kadari ku bushake bwa Allah ubuhana huwa ta izi kondisiyo kuri eshatu iyo zuzuye iyi rukwiyo iba yemewe rukwiyo shariniya iya mbere ndavuga ati ni amagambo ni ugukoresha amagambo ya allahu suhuhanabuhatara cyangwa se amazina ya Allah allahu suhuhanabuhatara n’ibisigizo bye icya kabiri agomba kuba ayo ukoresha ururimi rw'icyarabu ndetse akavuga amagambo yumvikana bivuze ngo nundi ku bantu batera igipande bakavuga ibintu bitumvikana uzahagurirwe birukankwe baba bari gusingiza amagiini n'amashetani icya gatatu agomba kuba akwemera yuko iyi rukiriya iyo ubwayo atari yivura ahubwo yuko bigendana na kadiriya allahu subhanahu wa taa ra bwa allahu subhanahu wa taa ra reka noneho turebe uburyo rukwiyisomamo mbere na mbere muvandimwe utegetswe kumenya yuko ku ruhande ni umuti ni umuti w'indwara zose yaba ari indwara z'amajyine yaba ari indwara z'ibijisho يا بارين غوحا يا قران اموتي كي وننزل من القران ما هو الشفاء ورحمة المؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خساره الله سبحانه وتعالى وننزل من القران من القران ما هو الشفاء كما نويي موتي ورحمة نتسن نموي للمؤمنين كبيرة قال إمام أبو الفداء إبن كثير رحمه الله الإمام المفسر الحافظ أبو الفداء إبن كثير رحمه الله يبوز الحافظ نوم دي في ديثي زرينغ يوهم بجنة ونوء الحافظ. إمام ابن كثير رفقتي يقول تعالى مخبرا عن كتابه الذي أنزله على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم وهو القرآن الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه الله سبحانه وتعالى أي كتب كلمة

yaba imbere yaba inyuma ntabwo kitabo kya qurani kijira inenge yose kizira inenge kizia buai ose kizira ogushidikamaho kariro kwose rero muri eaya Allah subhanahu wa ta'ala wataala aikutubwirayko tanzilun min hikmin hamidin igitabo tanzilun min hakimin hamide igitabo cyavuye kwa Allah subhanahu wa ta'ala igitabo cyavuye kwa nyir'ubugenge alhamide ushimwa usingizwa anahuwu shifa unwaruhamatu n'urun'iminini ariko tubwaho yuko iyi korani ari umuti ndetse n'inkweko b'imiranana yuzuha ibuma filikorobi igitabo cya korani kivana uburwayi buri mu mutima yuzuha ibyuma filikuru bi amaro had mu burwayi bw'umutima bitandukanye uburwayi bw'umutima bwose umuti ni korahani nk'uburwayi bohe minshaka minshake ni nk'uburwayi bwo gushidikanya kuba umuntu ari aho ngaho ashidikanya ese ijuru ririho ese umuriro ni ukuri ese ibihano bya gihanama ni ukuri ese amadini yose buriya nuko azajya mu muriro ya madini yose buriya se aba bantu bose tubona ntabwo kuri isi bose batari abasilamu bose buriya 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 aza abashyira mu gihanama koko ubwo burwayi bwose bwo gushidikanya bwa ni ubwo burwayi bwose kurohani ni bwo muti iriya imamu ibona ko arakomeza agira ati wa nifarqin ndetse ni n'umuti w'uburwayi bw'uburyarya wa shirqin ndetse ni n'umuti w'uburwayi bw'ibangikanyamana wa fawurikorani umubyi ukuri igitabwaho cya korani yashifime inzara ikakurihe ni umuti w'ubwo burwayi bwose wa huwa ayidahamata يغسل فيها الإيمان والحكمة وطلب الخير والرغبة فيه وليس ف وليس هذا إلا لمن آمن به وصدقه واتبعه <applause> ndetse igitabo cya korani kirimo ubugenge bukomeye cyane ndetse n'igitabo kirimo ibyiza byose tutavuga ngo tumareyo ibona ibonukasire asoza agira ati kino gitabo ntawe uzabona ibyo byose ntawe uzabona izo mpuwe zikirimo ndetse nta n'uzabona uyu muti uri muri kino gitabo

نبني شوري شيخ الإسلام بن تيمية يا إمام ابن كثير نشيئنا إمام ابن قيم إمام ابن قيم رحمه الله أفضل كل آية وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين إمام ابن قيم رحمه الله فالقرآن تم بجوك لقرآن ubu shifa utamu ku ni umuti wuzuye numuti wuzuye uzira amakemwa ni wuzuye gute numuti umuti udashidikanwaho nk'iyindi miti isanzwe iyindi miti isanzwe ishobora gukora cyangwa se n'ikore abantu bashaka kurwara uburwayi bumwe bose bakanywa imiti imeze kimwe umwe agakira undi ntakire iyi miti yose ntabwo yuzuye ifite intenge kandi ku ruhande n'umuti utagira ingaruka utagira side efekiti kuri wa wundi awukoresheje mu gihe indi miti yose igira ingaruka igira side efekiti umuntu ashobora kuba arwaye igifu hanyuma akamuba ibinini hanyuma ibinini bikamuviramo kugura umwijima ibyo bifite side effect ariko ku ruhande washyifa utamu ni umuti wuzuye minjami adwara irihariya ni umuti w'indwara zose z'umutima indwara zo gushidikanya indwara za nifaka indwara z'uburyarya indwara za shiriki indwara za akida indwara zose z'umutima amashyariya inzangano ibyose korani niwe muti wabyo ibi bikorwa kwa muganga ntabwo bivura kwa muganga ntabwo bavura ishyari kandi iri shyari ni uburwayi bukomeye cyane ndetse niho haturuka ku rugana niho haturuka ubwicanyi niho haturuka gutezanya ibihombo niho haturuka ibyaha byinshi iri shyari ndetse n'igice cy'aha cya mbere cyakorewe mu juru ndetse no ku isi aho ibirisha arahilana yagiriye ishyari bene adamu Adamu ndetse ku ntanukuhisi ni nyinshi cyawe cya mbere cyakozwe aho gahini yagiriye ishari ra abiri we a abiri akamugirira ishari rero korani niwo muti w'ishyari kuri wa wundi ufite ishari mu mutima we arasaba gusoma korani ari kumva ibisobanuro byayo

wari ndetse n'indwara z'umubiri zose aho ziba zikagera ntabwo kora ahandi ivura amajyini gusa dushingiye kuri aya magambo impamvu ntoki indwara z'umubiri malariya indwara z'umubiri puresha diyabete zose kora ahandi iravura ariko kuri wahundu yemera utashidikanya ho ndetse akanayikurikiza utashidikanya ho ni we kora ivura nawe wawunda ushidikanya udafite akira udafite imyemerere utazi iyo biva n'iyo bijya uyu nguyu afite gufidikanya muri we ntabwo imuvura abafashe ku ruhande bayigezanya nk'inkota iyo umuntu udafite ingufu akoresheje inkota ishobora kudatema ikintu ashaka gutema ariko iyo umuntu afite ingufu akayitemesha agatemesha iyi nkota atema icyo ashaka kuko afite ingufu zo gutema rero na koran no kubimeze ubundi kure icyo udafite ingufu z'umutima udafite akida udafite imyemerere ufite gushidikanya muri we ufite shubuha ufite urujijo uri aho ngaho mbumbumbu utazi ibiva niyo bijya uyu nguyu y'u ntacyo imumarira wa aduwa udu niya wa ntakerara ndetse koranye n'umuti w'indwara z'isi zose indwara zo guhangayika indwara z'ubukene indwara zose depression izo ndwara zose koranye niwo muti wazo ndetse n'indwara za nkakerara kuba umuntu yarimbuka akajya mu muriro wajya ahanini na mu koranye ayo ngayo ni amagambo ya impamvu ndukagira ibyo ngibyo rero bikaza kudutwara ni gute sasa iyi koranye wayikoresha كيفية توها نجده قال فدلة الشيخ الأعلام سعيل بن فوزان حفظه الله. الشيخ فوزاني أسوأ من أقول قرآن يقرئه المروية. يحفظه. أي يقرأ وينفث على المريض به. نقوم نو يا سماق القرآن هنجمع أميزون وريمو ari kuguhuha adasohora amashyanswe ahubwo asohora umwuka asa nk'uruso dukeya tuvanzemo umwuka uriya mwuka wa ku abikorera ku murwayi ubungubu ni uburyo bwa mbere ashobora gusoma aya izo arizo zose muri ku cyane cyane aya za tabuhide aya zivuga swifuza arawuzi bwa wa ta ubwo ni uburyo bwa mbere aho ujya kora afi ma ini cyangwa se ngo kuba umuntu yasomera mu mazi wayisikaho wayisikaho rimaride hanyuma ayo mazi umurwayi akayanywa kuba umuntu yasomera mu mazi hanyuma ayo mazi akayanywa we ubwe ari kwisomera cyangwa se undi amusomeye akaba yasomera mu mazi hanyuma ayo mazi akayanywa ubwo ni uburyo bwa kabiri cyangwa se akayoga ushobora gusoma umurwayi ukazajya uhuha utuntu tumeze nk'uducanswe ariko dukeya twumwe twumutse hanyuma ugasoma aya zitandukanye zo muri korani aya izo arizo zose by'umwihariko aya aza ari nk'uko abamenyi bagaragaje ko hari aya

byemewe kuba wakoresha aya iyo ari yo yose muri korani ubwo ni uburyo bwa mbere bwa kabiri no gushomera izo aya mu mazi mu gikombe cyangwa se mu base umurwayi akayanywa cyangwa se akayoga iyo nk'iyo tubikura hehe akuyehe daliri reka mwajya hafi haditi umwanditsi y'uruhima mwanditsi hafi z'aho ahita atanga daliri akavuga ati nk'uko byaje muri hadithi الثابت ابن قيس حديث إياك ون ابن قيس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم ان قولنا محمد صلى الله عليه وسلم اخذ ترابا من بطهانه يمانه محمد صلى الله عليه وسلم ايد كفيتك فجعله في قدح hanyuma arangije iryo taka arishyira mu cyombo arishyira mu cyombo icyombo mvuze gakure cyangwa se igikombe cyangwa se icyo ari cyo cyose umuntu yakoresha nk'icyombo hanyuma amaze gushyiramo iryo taka atuma manafata arehi bimayine arangije akira cyangwa se ahuha muri ayo mazi ubucanzwe bw'umunsi obucancwe nimumezi gugomusi na amazi asomeramo asohora obwobucyancwe afa kitaka ashira mucyomba ashiramo namazi arangije kaza asomeramo arineoguhuhamu ogwobucanswe hanyima arangije fasabuhu alayhi hanyuma arangije ayamumenaho amumenaho ayo mazi akarajyaho abudahabudi ihari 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 yerekana yuko kwivurisha rukiya muri ubu buryo byemewe iyo wari wese ushitikanya cyangwa se wa wundi wese wumva kino kintu akajya afata ukundi ukuntu iringiri niyo ndari iri ubwo ni uburyo bwa mbere umuntu ashobora gukoresha rukiriya cyangwa se icyo ngicyo ni ikigendanye na rukiriya yemewe rukiriya shaririya nk'iya iyo ishariya yemeye wenda isha allah allah ntaduhe ubuzima ni byo somari zakurikiraho turebe ukuntu umuntu yakwivura muri detaye aho tuziga ibijyanye n'amajyini twige ibijyanye n'uburozi twige n'iki jisho ndetse turebe n'uko umuntu yakwivura muri detaye noneho apana gutya kubivuga twivure cyangwa se tubica hejuru hano nkutani reka nkaho turebe uburyo bwa kabiri bwa rukeya twabonye ko rukeya ya mbere aho rukeya yemewe rukeya sharaya nk'iya iya rukeya ishari yemeye ni iya rukeya itarimo ibangikanyamana noneho iki jisho ya kabiri tuyekureba aho rukeya itemewe maramu

amagini abari kuyasingiza asaba amagini cyangwa se asaba ikindi Allah subhanahu wa ta'ala cyangwa se asaba abakora mbere rero iruiya cyangwa cyanwase umutongero ngyunguyu ntabwo wemewe kubera yuko umuntu abari gusaba ikitari Allah ala sbhana wataaa stiaa ndetse abari no nogusaba obufasha ikindi kitari subhanahu wa ta'ala

hari kandi impamvu uyu mutongero wuba ibangikanyamana cyangwa se utemirwa nishyariya ni ukubera yuko uba urimo gusaba ikindi kitari abasobanuhana wa ta ngo kigufashe kandi ngo kigufashe ibintu kidafiteho ubushobozi uri gusaba ikiremwa ngo kikuvure kandi tuzi yuko ari uvura ibisigaye byose ni impamvu rero kuba umuntu yasaba ikiremwa ngo kimuvure abakozi b'ibangikanyamana kuko iki kiremwa ntawe gifite ubwo bushobozi uwa resitera hatati ndetse harimo na ibada yo gusaba ubufasha gusaba ubufasha ikiremwa kidafite kidafitiye ubushobozi ibyo kidafitiye ubushobozi ibyo nabyo niba kanyamana uwa resitera hatati bihi ndetse harimo no kwiri no gusaba uburinzi ku kindi kitariho adahusubhana batara ariko abantu batera ibipande ndetse n'abapfumu bakoresha nibwo buryo bakoresha basingiza amajyini bayasaba ubufasha ndetse bayasaba n'ubutabazi karuka be asima iryini urugero nshe yatanze nko gutwara gukora umutongero wuvuka amazina y'amajyini niyo mpamvu bapfu bavuga indimi zitumvikana bavuga ibiri mu mutumva abarimo akora umutongero avuga amazina y'amajyini agira kuguha umuti cyangwa se umuti ahaye umurwayi akabanza akawutongerera kuri uwo kuwutongerera rero nta kindi uretse yuko aba arimo aravuga amazina y'amajyini wowe ukumva ni ibisanzwe tubiri biri aho ngaho cyangwa se aba bantu batera ibipande akavuga ibintu bitumvikana byicaraho cyangwa se avuga indi bizitumvikana wowe ukagira ngo ni ibindi aba arimo aratsinze amajyini awobi asima iri mara ikati wari iwa mbiya iwasohara ihena cyangwa se nko kuvuga nko gusaba ubufasha abamarayika cyangwa se na z’imana cyangwa se beza ba arohani wa ra ibyo byose biringira nk'ibangikanyamana ibi ngibi bikaba ari imikorere y'abasufi abasufi nka bashirimustafa abo ngabo n'uburyo bakoresha izi rukwiyo zabo nazo ni ibangikanyamana kuko zirimo zirimo gusaba ikindi kitari Subhan, subhanahu subhana wa wataala ufasha ndetse n'ubwirinzi ndetse ni duwa fahadha duaun lighairi illah ukongukorere nogusaba ikindi kitari allahu subhanahu ta'ala kandi gusaba ikindi kitari Allah subhanahu huwa wahuwa shirkun akbaru nibangikanyamana rinini rivana ni, umuntu buvana rivana umuntu mubuisilamu aho uyakuntu bihaye n'irisani n'arabi cyangwa se bikaba byaba mu rundi rurimi rutari ururimi rw'icyarabu avuga amagambo atumvikana aho bimara ya urafu manaho cyangwa se akaba yavuga amagambo abantu bata batumva ibisobanuro by'ayo magambo izo rugo zose ntabwo zemewe re anayusha ayiyadokora ha akufurun awushirikun waraya anhu rero hatimwa yuko kuba umuntu yakoresheje izo ndimi zose cyangwa se indimi zitandukanye yuko hashobora kwinjiramo ikintu cyashyirike hanyuma uwo murwayi ntamenye yuko bakoze ibangikanyamana cyangwa se hifashishijwe amacayetani kuko izo ndimi atari kuzumva fahaha na on minodokiyati manuni ubungubu ni uburyo bwa rukiriya zitemewe rukwia zivanzemo ibice bibiri hari rukiya sharira rukiya zemewe twabonye izo arizo na rukiya mamlon na rukiya zitemewe arizo zino zirimo kwifashisha amajini no mu kuyasingiza ndetse no mukavuga ibigwi no kuvuga amazina y'amashetani ndetse no kwiyagiza cyangwa se no gusaba ibindi biremwa inyuma z'imana harimo gusaba amareka harimo gusaba n'ibindi biremwa bitandukanye ibyo byose rero bikaba ari ibangikanyamana rero rukwiyahitarimo shiriki iyo rukwiyahiremewe nko kuba umuntu yafata amazi agasomera mu gikombe akamenya ku modoka ye mu gihe akeka ari ku ye bayireba iki cyangwa se mu nzu ye nk'igihe inzu ye bayireba iki cyangwa se nkawe ubwe akaba yabikora ayo mazi akayoga cyangwa se akayanywa cyangwa se yabikorera umwana we cyangwa se yabikorera umuki yabikorera umurwayi we ubwo bwose rero ni uburyo bwo kwivura icyo ngicyo kikaba ari igice cya mbere cya kino kiganiro